Guys, murabona no mujama yambaye neza, ateye neza, no mujama yabasha. Yes, nguhaye ikaze, nongeye kugusuhuza wowe udahwema kudukurikira kuri YouTube channel yacu. Ahangaha turi kuri stade cyangwa se kuri arena, aho hari kubera igikombe cy'isi cy'isiganwa ry'amagare ku rwego rw'isi muri rusange. Hano turi kumwe n'umujene mbona ukiri mutoya mu kuntu, asa nkaho akiri umunyeshuri. So bimeze bite? Ah, imeze sawa. Meze neza. Eh. Urabyumva gute kuba igihugu uvukamo, uri umunyarwanda? Yego. Uvuka mu gihugu cy'u Rwanda? Eh. Urabyumva gute sasa kuba igihugu uvukamo aricyo gihugu cya mbere muri Afurika cyakiriye isiganwa cyangwa se irushanwa cyangwa se igikombe cy'isi cy'amagare muri rusange? Urabyumva gute? Ah, ni byiza. U Rwanda rwari runakwiye tu. Dufite igihugu cyiza, nawe urabibona. Ase batabikoreye impanga, urabona bazabikorera he? Batabikoreyemo hano? Bazabikorera he? Ese nta bindi bihugu bifite imihanda, ibihugu nyine ubona bimeze neza nka ziriya nyine, ziriya twumva za Katari, za Nigeria? Kuki nyine usanga mu gihugu cy'u Rwanda aricyo gihugu bahisemo, bavuge ngo nyine iki gihugu nicyo tugomba gukoreramo iri rushanwa ry'igikombe cy'isi muri rusange, hakaza Abashinwa, Katari, ibindi bihugu bigiye bitandukanye kandi bikomeye mu gihugu? Ibihugu birahari. U Rwanda rufite umwihariko, u Rwanda ni rwiza. Reba nk'izi nyubako, hari ahandi wayisanga? Ni umwihariko w'igihugu. Oya, iby'inyubako byo bivaho, ibihugu byose bigira inyubako. Ikibazo ndi kukubaza ntabwo aricyo uri kunsubiza. Ndi kukubaza nyine igihugu cyacu, kuko aricyo gihugu ubona nyine aricyo gihugu bahisemo kuvuga ati reka tube ariho twakorera irushanwa cyangwa se isiganwa ry'igikombe cy'isi. Kuki ubona nicyo gihugu nyine bahisemo? Ese nicyo cyiza kurusha ibindi? Nyine mbwira impamvu ubona nicyo gihugu bahisemo. Of course, uru Rwanda ni rwiza pe. Nyine ushingiye kuki? Nshingiye ku bikorwa remezo mbona, imihanda, cyane cyane na disipurine y'abaturage. Reba nk'abaturage baritonze, nta kavuyo mu mihanda. Hari ibindi bihugu nyine biba bifite abaturage batumvikana n'ubuyobozi, bakaba bajya mu muhanda bagateza imijagararo. Yego, arya bakwita? Freddy. Freddy. Eh. Freddy, mu busanzwe ubundi uriga, urakora, ukora iki muri rusange? Njye ndi umunyeshuri. Uri umunyeshuri wiga ku kihe kigo? K1. Ke? K1, Kimironko ya mbere. Okay, Kimiro, narayinnye ni K1. Eh. Iherereye ahagana he nyine? Hano turi kuri stade, ndibaza kuri arena, kandi ni hafi na Kimironko. Iherereye ahagana he nyine? Reba mu Izindiro, ni mu Izindiro ruguru ho gatoya. Ikigo uhita So, ukibona. Urabona abana b'u Rwanda cyangwa se abana b'Afurika, bamwe bashoboye amagare, abandi bafite ibintu byinshi bashoboye, abandi bashoboye kuririmba. Ngira ngo hano wajya ubona ba Run Up, ba bano ba Titi Brown bari kubyina, bakoze ibintu bidasanzwe. Mbese wowe muri rusange ushobora kuba byibuze hari ikintu ushobora kugaragariza nk'Abanyarwanda waba ushoboye, uvuga ati nawe iki kintu habaye, haramutse habaye irushanwa ry'isi muri rusange, nshobora kukigaragaramo? Ikintu se sha, njyewe talent yanjye mbona ari ni ibintu byo gucuruza, aribyo niyo mvamo, nta talent mfite yo kuririmba. Ufite impano yo gucuruza? Nacuruza. Acuruza turebe. Nta kintu kiriya nacuruza. Oya, ngaho ucuruza umuntu. Ah, ncuruza umuntu? Ufite impano yo gucuruza se? Byagorana mucuruzi. Curuza. Ncuruza umupira. Oya, curuza umuntu. Nkucuruza? Kuko ufite impano yo gucuruza nyine. Guys, murabona no mujama yambaye neza, ateye neza, no mujama yabasha gukora ikiyede. Ngateye neza. Ikiyede yagishobora. N'inkumi ishaka kuba yamufata ikamujyana yena. Ko ntabwo ucuruje gutyo, babyita kwamamaza, advert. Ah, kwamamaza. Yego. Byose nabikora. Uko ni ukwamamaza, ntabwo ucuruje. Gucuruza ni kumwe ushobora kuza ukavuga ati okay, iki kintu gutya, ubona nk'igikapu ni keza, ushobora kukabikamo utuntu gutya muri rusange, ugafungura ahangaha uyu mufuka, uru ruhu rukoze ni gutya na gutya, wakagura amafaranga yawe. Niko bacuruza, ntabwo uvuga ngo urwaye. Ntabikora. Wari umeze neza ariko. Fo. Ibintu biragenda. Okay, arya ni Freddy? Fred. Okay, Freddy, mu buzima bwawe ni ikihe kintu cyagushimishije kurusha ibindi muri iyi si? Ikintu cyanshimishije? Yego. Ikintu cyanshimishije muri rusange, ikintu cyanshimishije no kubaho gutya biranshimishije. Kubaho gute se? Kubaho ndi mbasha kugenda, mfite amaguru, mfite amaboko. Hari abandi batabifite, ku ibyo byonyine biranshimisha. Abandi batabifite, birashoboka. Gusa n'abatabifite usanga bishimye. Noneho ndi kukubaza, noneho ikintu cyagushimishije cyangwa se ikintu ukora ukumva urishimye muri rusange cyaba ari igiki? Gukina basket. Bivuze ngo ahubwo ufite impano yo gukina basket. Urayifite se cyangwa nyine ukina kwishimisha? Nyine kwishimisha. Ntabwo mbona. Freddy, ugire ibihe byiza. Murakoze. Sawa sawa.